ikintu nanjye nababajije, mwaricaye mutekereza u Rwanda how, why Rwanda? Avuga ati u Rwanda dushize kuri esheri y'umupira ntabwo ruramenyekana cyane, ariko dushize kuri esheri y'umutekano, kwakira neza abantu, corruption almost zero, ndetse n'ubuhamya b'Abasudani babino baje baricara bariga, buri muntu agenda akagira iranga nabo bayiteranga muntu y'umunyamahanga. The process is easy than any country in Africa. So icyo nacyo cyari mu bintu bimwe cyane cyane umutekano cyabahaye ndetse na courage yo gusaba. Amabaruwa asaba ya kera yose nayabona, ariko ngira ngo abari hano barabizi, dufite email twashizeho nshasha za Ferwafa yanjye ndetse n'iya Secretary General, cyane cyane nibo twe bakunze kwandikira. Nta muntu urara yohereje email adasubiza. At least biravuze ko n'aba ngaba ni nayo mpamvu ama-email yabo twayabonye kare. By principle we need to communicate, kandi tukakommunicatinga mu gihe cya vuba cyane. Icyo tudafitiye igisubizaho byibuze tukubwira ko twakiriye ubusabe bwawe turimo kubisoma. So kubwanjye sinzi niba hari amabaruwa banditse kera yirengagijwe, ariko kuri twebwe uko twayakiriye nuko twayasubije. Hari ikintu basabye bavuze cya arbitrage. Arbitrage iri under Ferwafa authority. Ejo bundi ngira ngo mwabonye itangazo zagiye zisohoka turimo guhana abasifuzi baba tubite ko ari abantu, kuko akenshi nashaka gutanga nk'urugero ababonye match ejo ya Real na Barca. Ushobora kumbarira igihe how many times arbitre yagiye kuri VAR for decision? Inshuro nyinshi cyane. Nk'iriya penalty Mbappe yateye, sinzi ango waba urimo kugira ngo ubone ko umukinnyi uri hasi undi umupira wakubise ku ivi yawukoze. Bamwe bayureba, ariko arbitre ni arbitre na angle ariho ashobora kutayireba. So ibyo duteganya gukora mu gihe cya vuba, I think last week nari ndi Cairo just for kureba imikoranire y'amasosiyasiyo yacu ndetse na CAF. Hari icyo twagiye tuganiraho tugera no kuri arbitrage. Arbitrage mu gihe uko ugenda ijya imbere baranakubwira ko umusifuzi uzaba utari VAR compatible, so ni mu kirimi cy'icyongereza kuba compatible na VAR. Abasifuzi ba VAR nabo ari babandi bicara hejuru bareba image. N'abasifuzi bo mu kibuga they have to be trained on the VAR. Icyo nasabye, maybe we are going to do it in a process, nuko muri Sekafa zone yacu bagiye bashyiraho amasenta yo kwigisha VAR n'iyacu iri Dar es Salaam. Ariko iyo VAR ntababwiye ko tudashobora kohereza abasifuzi babiri batatu biga bakora stage hariya dufite abasifuzi bagera kuri 200. So what we are going to do, we are going to request the VAR in Dar es Salaam, we are moving it to Rwanda for training purpose, mu buryo buri pratique no mu buryo buri technique. En fait, pratique na théorie. Ikiza iyo VAR is removable, so we share the cost with CAF. Ariko ikiza nuko du training abasifuzi benshi mu Rwanda kandi bakaba certified VAR compatible. So bikunze ku giti cyanjye nabyo nabona biganiraho na perezida ko niho nari nyiza, nuko muri fazale muri testing ayo VAR
byibuze ku mamaci amwe tukamakinga sure ko dufite VAR ishobora gufasha kwigisha abasifuzi bacu ariko no kuyatestinga mu buryo bikora muri kuri pitches. So hano iwacu turaza gutangira iyo process ngira ngo na komiseri na nuza dukore ubusabe. I think byibuze tuzasabe VAR muri iyo period ya return leg byibuze twaba tuyifite ariko muri plan dufite ndetse twagiye tuganira na FIFA amaproje ya FIFA forward nuko tugomba gutangira byibuze shampiyona itaha dufite VAR yacu y'u Rwanda. So I hope ko abasifuzi bazaba barabaye trained kandi dufite n'igikorwa dushobora kuvuga ati amashusho yacu noneho ya decision zafatarwa nyuma ya match kuko nagiye gusoma ama commentaire muri social media ikipe se kuba yatsinzwe ese muzajya muyivanaho amanota isubira inyuma. So maybe nabona gufata iyo decision iri technique ubu ariko icyo nababwira nuko n'amavugururwa y'imisifurire turimo kuyavugurura uburyo bibaye ngombwa tukareba ko ahandi byabaye nk'ukuntu ushobora gukinisha umukinnyi ufite carton jaune eshatu bikaza kumenyekana nyuma icyo gihe amanota atatu barakuvana. So we are going to check mu buryo buri pratique niba bikunda hanyuma tuzabasubiza ariko icyo mbashaka kubabwira tugiye kuzamura capacity y'abasifuzi bacu ngira ngo muri retour izatangira mu kwa kabiri bizera neza ko tuzaba dufite VAR irimo gutunganya. Basabye gukina umwaka umwe mu bibarwa yabo Jean de la Croix y'abajiseri ntibasabye gukina umwaka umwe gusa yego natwe tuyizera ko igihugu cyabo kizaba gifite amahoro uburyo nabo kugira ngo biravunanye kugira ngo uzakine shampiyona hanze. Aho mbitekereza nuko nyine bitatubaho amakipe uyu munsi u Rwanda yaba afite ubwo bushobozi bwo gutunga amakipe yandi hanze y'u Rwanda biragoye ariko turifuza ko Sudani yagira amahoro mu gihe shampiyona yabo yaba iri ready gutangira bakazasubirayo ariko bakinye hano umwaka. Ethan 1-200 to meet the criteria. I can say we are close to 90%. On CAF, if I talk to the Secretary General, he's very positive about it. I spoke to the President of Sudanese Federation. So by principle, he said there is no problem, but we need to agree on some conditions, which we are going to be discussed during this stay, this visit in Kigali. So we still have hope. The team still, Sudanese team still have hope that it can be possible to play in Rwanda this season. So we are close to 100, let's say that. And let's just wait for a few days to make sure once you receive the calendar out from the Rwanda Premier League, then you will say everything is settled. So, but we are hoping that it will be happen soon. Yes, 61 days in office. It's been a lot of change, a lot of challenges. But what I can say, the next 4 to 5 years plan, I want our football to become competitive, and I want our football to become sustainable in terms of finance, in terms of infrastructure, in terms of quality staff, quality players, coaches. Those are the big dream we have in Federation. So we have to work toward it. As I said last time, now we are going to put more emphasis on the young generation. For example, for under 17, they are going to play Sekafa next month, as you know, and we are going to push for more competition. Maybe you are not aware, don't think it's a good time to say it, but Rwanda, we have been requested to host
multiple CAF Champions League, CAF Championship from 2027 up to 2030. So we want to leverage the competition among Rwandans, but also we want to leverage the competition on African standard. So we want to build and really start from the foundation and to make sure we have the future team which will be able to compete. And even for your information, not even, but for your information, you know, we are hosting the 2026 FIFA series in March. So we are expecting 4 national teams from different parts of the continent, Europe, Asia, Americas, to come and play with our national team. So it's a friendly game, but supported by FIFA, and we want to make sure that we have a great bigger team coming to perform in Rwanda. This will happen between in the week of 23rd to 31st March next year. So it's one way to show Rwanda in football, and I hope we will enjoy that season, and we make sure that our competition standard is really elevated. So that's why we even push this. Don't push them, but I think we are the one who benefiting to host them than themselves. So we think with that level of competition they are bringing to Rwanda, we'll be able to see even new talent among our kids and to develop football in other level of the international footballers in Africa. So I think that was the questions. So parallel, nous avons dit, Edouard ese biramutse kw'iwabo shampiyona itangiye ikipe imwe hano indi hariya. So ibyo twababwiye ko tudashaka kujya muri izo detail. Iyo niba bacuzinze kuza gukina hano ubwo turareba iby'iwacu. But if they choose to have a team ikini iwabo, ubwo ni uburenganzira bwabo, ariko twebwe twareba ibitureba, kuko nabo twabandikiye tubasaba ibyo twabasabye mu nyandiko bagomba kutwandikira bemera ko bazabishyira mu bikorwa. So as far izo correspondence zihari, ngira ngo nta mpungenge twagira babashe kugira indi kipe ikina muri shampiyona yabo, maybe birashoboka ubwo twabireba icyo gihe ntibihagire.